mumubano w'abantu babiri ibe by'ingenzi bigaragaza iterambere n'ibyishimo byabo bihora bigira uruhare rukomeye cyane mu kubaka inzira nyayo batera hamwe. Ibihe by'ingenzi abakundana baba baraciyemo bito cyangwa se binini bigira uruhare rukomeye mu kwerekana urugendo rw'abantu babiri nyine banyuzemo mu gihe baba bamaze bakundana. Haba harimo ibihe basangiye ndetse n'ibyo bagezeho. Gufata umwanya wo kwishimira ibi ngibi ntibigaragaza gusa igihe bamaze hamwe, ahubwo ni uburyo bwo kongera kwiyemeza, kwibuka ibyishimo byahise ndetse no gukomeza umubano wabo. Ndabasuje kandi bahaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze mukurikirana hano kuri M250 TV. Iki kiganiro kiragaragaza akamaro ko kwizihiza ibihe by'ingenzi abakundana baba baranyuzemo mu mubano wabo, ndetse kiratanga ibitekerezo by'uko byakorwa kandi kikerekana neza uko ibi bikorwa bigira uruhare rukomeye cyane mu gukomeza guhuza abakundana baba barashakanye cyangwa se nyine batarashakana. Njye wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist bikers. Reka turebere hamwe akamaro ko kwizihiza ibihe by'ingenzi abakundana baba baraciyemo. Kongera kwiyemeza. Kwizihiza ibihe by'ingenzi bigaragaza kongera kwiyemeza kw'abakundana ku mubano wabo, biba nk'urwibutso rw'uko bombi bashyizemo imbaraga zabo mu gushyira imbere urukundo rwabo ndetse no gutera imbere ku ntego bihaye mu minsi iri imbere. Iri ni ryo rero shingiro ryo kugumana urukundo rukomeye ndetse no kuramba kwarwo. Akandi kamaro ni ugukomeza umubano ushingiye ku myifatire n'imyumvire byiza. Igihe abantu bishimira ibihe by'ingenzi bishyira imbere cyane ibyishimo basangiye, bityo bikarushaho gutuma umubano urushaho gukomera ndetse no guhuza amarangamutima kwa bombi. Kwibuka ibihe by'ibyishimo bituma abakundana basubira inyuma mu bitekerezo by'ahahise, kandi urukundo rwabo rukomeza kuba indakemwa rwose mu bihe bikomeye cyane. Uko rero bakomeza guhuza amarangamutima niko bagira umubano urushaho kuba mwiza kandi wuzuye. Akandi kamaro ni uguteza imbere ibyishimo bya rusange. Kumenya ko ari ngombwa kwizihiza ibihe by'ingenzi by'umubano bitera ibyishimo abashakanye, bituma bombi bumva ko bishimiwe kandi bakunzwe. Ibyo bikorwa rero bituma urukundo ruzamo ibyishimo by'ukuri kandi bigatuma barushaho gusenyera umugozi umwe mu byiza byose ndetse n'ibibi. Akandi kamaro ni uguteza imbere ndetse no kugaragaza umurava n'iterambere mu rugendo rw'umubano wanyu. Kwizihiza ibihe by'ingenzi abakundana baba baraciyemo by'urugendo nyine rwabo rw'umubano wabo bituma abakundana baba barashakanye cyangwa batarashakana basubiza amaso inyuma, bakishimira uburyo bageze kure, mbese bageze ku byo bagezeho. Ibi ngibi bipa umwanya wo kwibuka imbogamizi bahuye nazo zose ndetse n'uburyo babashije kuzinyuramo, bigatuma rero bagera ku ntego nshya. Ibi ngibi bishobora gutuma umubano ugira imbaraga zidasanzwe, ukarushaho gushingira ku bumenyi n'iterambere babonye mu rukundo rwabo. Kubaka imigenzo yihariye nabyo ni bimwe mu byiza bituruka mu kwishimira ibihe mwembi muba mwaranyuzemo. Ibihe by'ingenzi biba uburyo bwiza bwo kubaka imigenzo n'imihango yihariye ku muntu cyangwa se nyine ku bantu babiri bombi bakundana. Iyo mihango ishobora kuba urugero nk'urugendo rudasanzwe ngarukamwaka, ifunguro rya buri mwaka, cyangwa se nyine guhana impano zerekana amarangamutima y'urukundo nyine bitewe n'ibyo umwe akunda. Iyi mihango igira uruhare rukomeye cyane mu guha umubano wabo cyangwa se w'abakundana isura yihariye ndetse no kuwuha agaciro. Ushobora kuba wibajije ute se noneho ni ubuhe buryo bwo kwizihiza ibihe by'ingenzi cyane abakundana baba baragiranye. Hari ibikorwa bishingiye ku byo mukunda cyangwa se nyina bakundana bakunda. Guhitamo kwizihiza ibihe by'ingenzi bigendeye ku byifuzo by'abakundana ni uburyo bwiza bwo kugira umunsi w'umwihariko kuri ibyo ngibyo. Kuba byaba ari nijoro mutuje mu rugo, kujya mu biruhuko by'icyumweru
cyangwa se nyine ibikorwa bishimisha bitandukanye, kwihitiramo nyine ibikorwa bihuje n'amarangamutima y'abakundana yanyu nyine mwe mukundana, byongera ibyishimo bitazibagirana na busa. Harimo kandi gufata umwanya wo gusesengura ndetse no kuganira. Gufata umwanya mu kuganira ku rugendo mwanyuranyemo ndetse no gusangira ibitekerezo ku gihe kigeze bishobora kongera guhuza amarangamutima, gukubita agatima ku byiza mwahuye nabyo ndetse no kwerekana uburyo umwe yafashije undi, bituma ubano ukomeza gushikama bigatuma mwese mwumva ko mwumvikanye kurushaho. Kwibuka ibikomeye nabwo n'ubundi buryo ibi mwabigeraho. Gufata amafoto, amashusho cyangwa se nyine ibimenyetso bifatika ku byabaye bishobora kuba uburyo bwiza bwo kubika ibihe byiza byabashimishije, gushyiraho album cyangwa se nyine kubika mu bundi buryo urugendo rwanyu, bizaba urwibutso rwiza rusaba ibyishimo n'amahoro. Gutanga impano zifite agaciro kadasanzwe nabwo n'ubundi buryo mwagera kuri ibi ngibi. Guhana impano zihariye zifite agaciro mu mubano wayo n'indi nzira nziza yo kwizihiza ibihe by'ingenzi mwa mwaraciyemo. Si ngombwa ko biba impano zihenze cyane, ku kwandikirana amabaru watangaje, guhana urwibutso rufite ubusobanuro mu mubano, byose bishobora kugira uruhare runini mu kwerekana agaciro ndetse no gukundana kwayo. Gutekereza ku minsi iri imbere ni ikindi kintu cy'ingenzi mukwiye kuzirikana. Gukoresha ibihe by'ingenzi mwanyuzemo nk'umwanya wo gusesengura ibizaza ndetse no gutegura iterambere ry'imibereho myiza yanyu ni uburyo bwiza bwo kongera kwiyemeza, gushyiraho rero intego nshya ndetse no gusangira inzozi, bizabafasha gutegura ibyiza by'ejo hazaza. Mungana ku musoso, kwizihiza ibihe by'ingenzi mwa mwaraciyemo nk'abakundana mu mubano ni ingenzi mu kugirira neza urukundo rwanyu. Ibi bikorwa burya si ugushimira gusa igihe cyashize, ahubwo ni uburyo bwo kugaragaza urugendo rwose rwanyu mwanyuzemo, kwishimira ibyo mwagezeho ndetse no kongera kwiyemeza kugirira neza umubana. Ibihe by'ingenzi mwa mwaraciyemo mu mubano wanyu mu buzima bwanyu nk'abakundana bigira uruhare runini cyane mu kubaka umubano uhamye wuzuye ibyishimo ndetse uramba. Gufata umwanya rero kwishimira ibi bihe bituma umubano ubasha kurushaho guhangana n'ibihe bizaza bikomeye, ukarushaho gukomera ndetse no gusagamba mu rukundo rwanyu, ubundi urukundo rugakomeza rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganze, mukurikirana hano kuri M250 TV. Niba wagikunze kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu byo tugenda tubashyiriraho, hanyuma ujye uhita unabibona mu wa mbere. Hanyuma ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo ushobora kutwandikira muri comment. Ariko kandi ushaka kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire, nabwo watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi, ubundi tukagufasha kubonana n'inzobere. Iyo wakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho, ndi Muhire psychologist, naho ubutamukira ikiganiro.